Uzi ko nkubwira rero ikibazo mfite, kubera muzehe yari ahari, kandi bariya abashyitsi bose bari ntabwo nakubwira bakubwira ibyari bimbabaje kugira ngo batancishamo ijisho. Ndababaye mama, abana barambabaje pe. Gihozo arambabaje, Gihozo arambabaje, arambabaje cyane kandi rwose bikaze. Nshaka ko ungiramo inama uko nabigenza, kuko Gihozo bimeze nabi pe. Muramfasha mama, mufashe uriya mwana. Niba biri bugende bite simbizi, niba bigenda ute sinzi uko turi bukore, kuko arambabaje pe. Ego ko mama Giho, umwicaye se ku muhanda? Muraho neza? Muraho. Amakuru? Amakuru ni meza, muraho mama. Muraho neza. Yego. Njyewe nta makuru meza sha mfite. Sha icara nawe muganirize, mubwire ibyanjye, ungira inama. Mbona sinababaye. Sha ndababaye pe. Sha umwana wanjye Gihozo arambabaje, arambabaje mwana, arambabaje kuko numva nari kwiyahura, nakwiyahura. Diyawe, nawe ujya ukumva imyembe yo mu cyaro. Ceceka, nari Twe tuba twarayihaze. Sha ahubwo ubutaha uzanzanire pe, uzashyire mu gikapu Ubwo unzanire. Turaguhutwara. Se wa mugani Turaguhutwara. Se mugabo wawe ko ari umuzungu, nujyana imyembe nta kubaza aho uyikuye. Shatse ubwo ndamubwira ko nyikuye mu rugo, ndamubwira ko nyikuye mu rugo, ariko iraryoshye byatanu. Ariko rero ujya ugira igihe uze kutureba, dore Ni duhe ni mu ukuzajya mfata umwanya, turi mana. gutegura gutera ibishyimbo. Yego, ni ukuzajya mfata umwanya nkaza, n'ukuri kose nkaza nkabahereza umubyizi, tukajyana mu murima. Tukagenda mu murima. Uzi ko rigenda nkumbura guhinga. Sinzabikumbura umunsi nahavuye. Umunsi washatse ntabwo nzagukira. Nkajya kwitara, sinzagaruka mu cyaro. Ukora Ukora iki? Tuzagaruka gusura mu rugo. Nzajya nza nk'umushyitsi n'akamodoka gaparike, mvemo ntongera ninjira mu Cyangwa kamodoka. Urahinda, urahinda. Ngese ko nzashaka umugabo w'umuzungu. Nzaba nkubona. Sha nzaba nkubona pe. Reka gashinze umusaza wacu yakunze. Ni akazi. Ko watwiriyeho ntabwo tureba. Kamaguruke niko. Tutadusuza ntabwo watubonye. Bitera siwe musaza wacu yakunze. Gihozo arambabaje. Gihozo ni wa mwana uhorana iseseme buri mwanya, ni wa mwana ukunda amafaranga, afite udusore, niba ari udusore niba ari udusaza bacumikanye buri munsi, ngaho iseseme, ngaho ibirungo, ngaho mu nda. None baherutse no kumutoragura mu muhanda ngo yaguye. Yabaye iki se? Mufashe, ngo yagize isereri yikubita hasi. Karubuna ke kitwa Isimbi niko kamuzanye n'undi mugabo nabonye, niba ari umugabo niba ari umusore simbi mwababyeyi. Si akagara, numiwe. Mba ni mu mama, ngira inama, mungire inama ikintu ndi bukorere uriya mukobwa, ngiye birambabaje pe. Wareka nkazaza nkamuganiriza nkarara. Ni uwo kuganirizwa pe. Nkamuganiriza nkarara, tukaganira, nkumva iby'ukuntu bimeze. None se mama Giho, wowe waramuganije kugira ngo Aranyumva se? Ntanyumva, abagendera mu bicu ntanyumva, ntanyumva. Ni muntabare, munyegerere Igihozo, murebe icyo mwafasha pe, kuko niyo Ihangane, ihangane, ariko urubyiruko rwo muri iyi minsi mwa babyeyi. Ubuse kurebera izi nzara niko nawe musaza wacu ngo ashaka kuzagira Inzara umugore. se nizo Kabaye. Ugiye gukuramo amada Umva. yamariyemo i Kigali. Umva Yabaye twiherere. kamugi. Umva nkubwire. Ese ubibwirwa n'iki? Ndebera. Ko nyakura. Ndebera ukuntu asa. Musaza wanyu yankunda. Iwanyu Ntabwo ari njye Umva umwiruka. nkubwire. Twebwe. Umva, ntabwo tugukeneye mu rugo. Ntabwo yiyamye Ibyo Musaza wanyu azi iwacu, ntabwo murambona iwanyu. Ubundi gute? Ntabwo tugushaka rero, ntabwo nta nubwo tugukunda. Umva, nzamukunda kandi nzamukunda. Muzakundane ibyo byo, nako ntabwo twe Ubundi gute ubyiteramo? Ntabwo tugushaka mu rugo iwacu. It's okay, ndi ikiraya. Musaza wanyu sinza kumureba iwanyu, azi iwacu. Ubundi kuki ubyitereramo wowe? Uzamvuna. Umva nkubwire. Ahubwo noneho Umva, tega amatwi nkubwire, ntabwo tugushaka mu rugo. So nta n'impamvu yo kuvugana. Tugushaka mu Migambi level yanyu. Migambi ntabwo yakuzana mu muryango wacu. Tuzanagukoma, ahubwo tuzanagukoma, nta n'isoni. Aho mwe mu gihe ujya mu Kigali ujya kurira nta n'imyembe ibayo. Uriya n'umukazi tuzamukoma. Twirire imyembe. Mukecuru, gusa njye namugira iyihe nama? Inama twamugira ni uko uriya mwana tuzamuyegereza, tukamuganiriza, tukumva rwose icyo atekereza ashaka kugeraho. Ariko njyewe twajyaga tuganira, twanahura tukaganira, nkabona aranyumva. Ihangane, ibyo nzabigukorera. Nihangane, ndashaka. Tuzahura, nzaza cyangwa se nanjye nzaze murebe kandi nzamuganiriza. None afite agasuzuguro hariya rero, undi amubwira akaba anteye senera akantu hariya Isimbi murumuna, akavuga ati: "Se koko wajya wumvira mama wawe ko ubu ngubu nubone numara kuzana ibibazo mu rugo na tuzabyifatamo gute?" Akenda kumwica nawe. Mbese ntiwareba ari ku miguruko, ngaho yakundanye n'abagabo, ngaho abasore, ngaho abasaza. Oya, ariko nkubuze, ihangane. None se Yihorere. ko mu gihe cyashize bajyaga bavuga ngo abakecuru bajya bamenya ubwenge, umukecuru nta kuntu wamurebera? Mba mwana wanjye, mama Gihozo, urubyiruko rw'iki gihe niko rumeze, ariko wihangane, ukomere, tuzaza ndare tumuhamagare, tumuganirize, twumve igitekerezo afite. Ariko wihangane, wikomeza kubabara, tuzaza rwose. Ngiye gushaka umwanya nzaze ndare tumuganirize, twumve igitekerezo afite. Umukecuru nawe rero wagenda, uyu mukariso uze kunsura. Naje kukureba. Umukecuru, ngaho wagenda, ariko uyu mudamu tujyane mu rugo, aje kunsura. Ikibazo ni uko nsanze ubabaye, ntanaguherukaga. Ugiye, reka njyane usanga muzehe nawe ari abashyitsi bawe. Ngaho. Genda mugenda usange umusaza. Tugume uba hafi. Kuno dukomeze mu rugo. Yego, ndamusuhuza. Ntabwo navuganye. Yego. Ni karibu. Aho. Yego. Ese chérie? Byiza. Oya, nta mama. Yambi yambi. Yego, umukobwa mwiza. Chérie. Ni karibu Mama. rwose, usanzwe. Nta muntu uhari? Mama wanjye yagiye. Kubera rero mama wawe muzanira imyaka, ubu mbake yikandagira urambuye. Leta avuga ni ese inyanya zabashiranye. Oya, ubu nta kibazo, wakisanzura. Nawe bari. Chérie mwiza pe. Uri mwiza rwose. Uri mwiza, si ukubeshya. Mwiza neza se? Yego. Impamvu rero nanjye ubu nahisemo kujya nguha ibintu byose, icyo ukeneye cyose. Yego, ushaka telefone nziza, iyi ngiyi irashaje ubu. Baby, uretse gato. Wayivuga ngo icyo nkeneye cyose ukiye. Ese ukeka ko abakobwa tuba dukeneye ibintu bibaturuka? Reba nkawe, ntabwo uzi kwita, reba ikintu wambaye. Uzi ko ntatinyuka no gusohokana nawe? Ndagukunda pe, nkunda n'ibintu Ariko ufite beza. amafaranga. Ariko ntabwo uzi kwita. Mbese? Mbese ubuze ahantu heza wagurira Mbese wowe kuri Kigali, twebwe tukaba tuba mu cyaro, uba ujyana imyenda myiza yamurengeye. Ufite amafaranga, kuki utambwira ngo ngutumirize imyenda? Icyo gitekerezo warakimpaye, ngenda ndakunaniza. Aho uramaye. Baby, jya uba romantique mu rukundo, umuntu yiyitaho, sibyo? Ariko ubu nta kindi kibazo kindi, aya majigo yo ntacyo gutwaye. Sha, maze ntabwo mbibona nk'amajigo. Eh. Amatama meza. Oh, yo, oh. Ni ukuri rwose, umva, reka nkubwire, niyo mpamvu nanjye kiri imigambi, uburyo yota imigambi kiri kujya kwitaho, urumva, umwambike neza, urumva, ujye bakeho ukuntu, urumva, uhite ubisine, sibyo? Isi kuko uri mwiza pe. Ako nyine ubizi. Uri mwiza, si ukubeshya, urumva, niyo mpamvu nanjye ngomba kujya mwitaho, mama we, ujye uza gukunda azagura kuri uwo migambi. Sha, ndagukunda. Nibyo? Eh. Ariko nyine ujye uyigisha utu tw'i Kigali, utuntu tw'i Kigali, urumva, twa tuntu tw'utubizu bahaje. Ngiye guhera ku myambarire, sibyo? Nyine ujye ubona akabizu nyine tukamana nyine. Ah, aho ngaho. Uratuje? Ndatuje cyane, utwo rero. Reka kajya kureba uriya muntu ukomanga. Oh Jesus, umva mubwire, musaza wanjye araje kandi aramfuha. Amenye ko Kwizera aramfuhira, mwarwana. Kandi nawe ugomba kumunyereka kugira ngo Baby. kamuto zanjye basi. Come on, nyura hano, ndaziguhereza, nyura hano. Chouchou. Hi, hi. I miss you. Urakomeye. Chou, umeze ute? Meze neza. Okay. Star. Ndaba meze neza waruhiwe. Yego sha, kandi warakoze kumufasha n'ukuri. Kuba meze gutya bikesha ineza Ni inshingano wangiriye. zanjye ninjye wikoreraga. Yego. Umeze ute Chou? Meze neza. Urakomeye. Yego. Yewe, uri keza cyane. Cyane ni ukuri. Urakoze. Chérie, usanze se hari umuntu mwavugana mwumvaga muvugana. Rero, twumvise. Witinda umusaza wanjye nyine yumvise ko ari wowe nyine aduha umwanya ngo mwiteho. Impamvu mubajije nibyo kandi byumvikana kandi ubushize ariko ntabwo nigeze mubona hano ubushize. Ubushize ntabwo yari ahari. Yari njye na Little Sister. Oh, chérie. Na my mom. Chouchou, wihambire. Chérie, none se ko maze iminsi ngomba urabizi. Urumva? Igisubizo kimeze gute? Uzi ko nakubwiye ko ngukunda cyane kandi nshaka kuzambera iwanjye ubuziraherezo. Byifashe gute Chouchou? Already urebye ukuntu twaramukanyije wakabaye wamaze kwiha igisubizo. Nanjye ndagukunda. Chérie, yambi. Chouchou, urakagira umukunzi nkanjye. Ndagushimye. Urakagira ibiryo n'ababirya. Urakoze. Noneho rero chérie, urakoze cyane ndishimye ndanezerewe. Yego. Reka dupange umunsi ndaza kuguhamagara kuri fone. Yego. Turi umunsi tunagiye twembi tuzasohokane noneho mbikubwire neza. Murakoze cyane. Kandi byiza. Dupange na gahunda ifatika. Yes, pe reka nze gato nari nsoje kwitegura. Ego. Se muko ugiye ko wambaye gutyo? Mama, ngiye kureba mushiki wanjye. Ibyo bimaze kugera aha. Ntabwo bitinda. Nyura aho genda imbere. Ko wabaye ute? Abana b'iki gihe niko mwabana. Sawa mandaje. Abana b'iki gihe babaye bate? Yewe. Ni mama Gihozo muri kuvugana. Nahoze nta Gihozo nomero yawe. Nabonaga utaherutse bimeze bite se? Natwe turaho. Ntabwo wagiye se ugahera ntugaruke kandi warasize umwana arwaye bimeze bite? Araje usanga niko ari turaganira ariko natandukanye mu kazi ni hafi y'iwanyu. Shabwo wasanze nagiye mu bukwe ubukwe mperutse gutaha. Uri hafi yo mu rugo se? Ndimo najya mu kazi ni hafi yaho. Waciye hano se ukadusuhuza se? Gihozo nubwo yaba adarega nta kibazo ngwino. Ntabwo ari ngombwa ngo abe ahari nanjye ndahari. Nzaba ni karibu. Injira. Murahageze. Muraho neza. Mumeze mute? Turashima. Star. Meze ute se? Yego hatinze. Kuza kutureba. Oya naraje. Sanga muhari ikibazo turaganira arangiza. Ndishima sanga yaruhewe. Ameze neza umwana mwiza ushima Imana. Ariko naragukunze ni wowe ukwiye kumvira n'ububereye. Nibagiwe ariko nari nsubiye mu rugo kugafata reka Naragukunze rwose. Ni ukuri ukwiye kuba umukwe wanjye. Ni byiza rwose kandi nanjye naragukunze.